yari hafi yacyo yaguye n'imfizi ya kabiri yatambwe hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo juru. Barabazanya bati, ninde wakoze ibi? Barabibaririza bamenya ko ari Gideyoni mwene Yowasi wabikoze. Na nuko abo muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati, sohoka muhungu wawe ape, sohora umuhungu wawe ape, kuko yasandaje igicaniro cya Bayali Gatemasheri yari hafi yacyo. Yowasi asubiza abamuhagurukiye bose ati, murashaka kuburanira Bayali cyangwa murashaka kumukiza? Ati, ushaka kumuburanira bamwica hakiri kare, niba ari Imana niyiburanire kuko basandaje igicaniro cyabo. Icyo cyatumye uwo munsi Yowasi yita Gideyoni Yerubayali avuga ati, Bayali niyimureke kuko yasandaje igicaniro cyabo. Tujye ku murongo mu bice birindwi. Tujye ku bice birindwi, murongo wa cumi n'icyenda. Ni hakurya yaho. Nuko Gideyoni n'abantu ijana bari kumwe bagera mu ngabo za mbere mu kavamashyiga. Bari bagejeje igihe abarinzi bahinda, abandi bahera ko bavuza amakondera bamenagura ibibindi bari bafite mu ntoki. Nuko iyo mitwe itatu ivugiriza icyarimwe amakondera bamenagura ibibindi bazunguza imuri n'ukuboko kw'ibumoso, bafashe amakondera ukuboko kw'iburyo bayavuza barangurura bati, inkota y'Uwiteka na Gideyoni. Umuntu wese ahagarara aho ageze bakubye urugerero rwa Midiyani, ingabo zabo zose zicikamo igikuba ziravurungana zirahunga. Nuko abantu 300 bakomeza kuvuza amakondera, Uwiteka atera Abamidiyani gusubiranamo bicanya inkota. Nuko ingabo zisigaye zirahunga zigera i Betishita ku nzira Izeri mu rugabano rwa Beri Mihoni ateganye n'Itabati. Amen. Murebe hano ngira ngo turangije gusoma. Turwana uyu munsi ntabwo ariko imeze. Na Pawulo niko yandikiye Abefeso aravuga ngo ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, kuko tudakira n'abafite inyama n'amaso, ahubwo dukirana n'imyuka mibi n'abatware n'abategeka iyi si y'umwijima, ngo n'ingabo z'ahantu ho mu ijuru. Muri make turwana n'ibitagaragara. Imana yatugize abantu badasanzwe kuba turwana n'ibitagaragara kandi twe tugaragara, byo biratureba ariko aya maso y'umubiri ntabwo abireba. Ariko Pawulo arongera arandika ngo ariko intwaro z'intambara y'Imana ya ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, kuko imbere y'Imana zigira imbaraga zo gukubita hasi. Gukubita hasi n'ibihome byose by'umwana ibyubatse hehe? Ibihome byubatse hehe ngo tugende tubibe? Ibihome byubatse hehe? Muri make byubatse ahantu hatagaragara ngo ndetse no mu kirere, kuko wumva ingabo ziturwanya ziba no mu kirere, zifite ibirindiro mu kirere ziri hejuru ya. Ariko imbaraga tubamo, imbaraga zitubamo, izi Imana yaduhaye ngo zifite imbaraga zo gufatanira imyuka mibi. None rero bibi abantu, ndagira ngo nidusenga dusenge tujya mu njyana y'icyo Imana dushaka. Ikubita abanzi ugahita ukubita wakurara inyuma y'inzu, kubita umwanzi ugakubita wakurebye nabi. Wajya kanyarira ugashaka ibiti ukajya kwiga wakubita ibuye ati, ndagukubise ndakurangije ndakwimuye ariko
umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo idutunganiza neza mu maso y'abanzi ba noneho rero murashaka ko Imana izagasubiza batagihari Mose ariko yaravuze ngo ntabwo izabirukanira icyarimwe ahubwo izabirukana ruto ni ruto kugeza igihe uzagwirira ukabasha kuzungura iyo kugira ngo iramutse ibirukanye rimwe inyamaswa zigukikije zagutera zikakurya impamvu itabirukana ni ukugira ngo bakumenyereze intambara waje gusenga se kubera nuko hari intambara uhojejwemo ariko impamvu ayo magambo nayabwiwe n'umuntu muri 2004 nubwo ikibazo nawe yambwiye ati icyo kibazo rwose numva ari toto ahubwo ntukanabyange ahubwo ujye ubikunda kugira ngo bigukomeze ngo uruhanga rwawe karuhindure intofu ibintu bikazega ku bitanu bigasubira inyuma hari hanyuma itakomera rero ukadandabirana uhora mu ntambara zitanashobotse zidafite n'impamvu ngo yarandakaje simuso ije herekanye kwicara hari izo si intambara z'abantu ba urarwana itari ngo yaravuze ngo sinzongera kumusuhuza sizo ntambara abantu benshi bari kurwana sinzongera no kumusaba amazi nayansaba nanjye sinzayaho bahora umusengesho bameze bate narakwanze n'inzoka y'umunda yanjye irakwa izo ni intambara toto yaramvuze twabyaranyaho ahubwo uramutse ugize umugisha uramutse ugize umugisha ukamuhindukiza wowe akakuvuga wowe ukamwereka ko nta n'icyo bikubwiye ahubwo ukamwereka urukundo hari igihe yagambirira kwihana cyangwa agambirira kuvuga ati namuvuze gito ariko amushakira ikinini n'ikinini nacyo akakizana agasanga ntacyo kigutwaye akazajya avuga ati wa muntu ndamuretse ariko n'umuvuga nawe akakuvuga intambara uzawayitsinze nibyo bari abahungu basaturaka na meshake na bedenego batawe mu itanwa ry'umuri mu bintu bashatse kubumvaho bashatse no kubumvaho n'umwotsi birashoboka se ko wagwa mu muriro umwotsi n'ukunuka n'umusatsi n'upfuka byibuze ngo barebe no ku misatsi ngo barebe no ku myenda basanga nta na kimwe ariko abantu benshi barwana intambara bakaza ari inkomere bitaba inkomere bakaba buzuyeho umwotsi umuntu wese agafunga ku mazuru ngiyi intambara abantu bahezemo ngiyi intambara abantu bakomeje kujya gusenga ariko ntabwo ari aho dukwiye kwerekeza amasengesho dukwiye kumenya ngo bamidiyani bagize ububasha ku bisirayeli kubera iki ubundi iyo ntambara birirwa bajya kwitoza kurwana bitoreza iki ni ukubera iki imana yari yarababwiye ngo nimugera mu gihugu mbaha hari imana zaho muramenya izo mana ntimuzazikorere mu gihugu cya mori ntimuzazikorere ntimuzaziramye umunsi mwaziramije nanjye nzabahana amaboko y'abishabana twijya ahantu ukuntu Gideyoni yahagurutse akarwana bakanesha ariko tujye n'ahantu cyatumye bigenda kuri kubera iki ibyo bintu bidufite ububasha kuki ibi bintu bisaba ko tujya kwitoza kubyigaranzu kubera iki abisirayeli rero baretse gukorera imana ndetse mwumvise ko bubakiye igicaniro bayali barayubakira na ashera barayizana bakajya bitamba ibitambo bakayiramya bati niwe dukuye mu igiputu akarama imana yabahana mu maboko ya midiyani imyaka 7 bahuye n'ibibazo uzi ko ngo barazaga bakabasahura ntibabasigire n'uruminja
muhabe n'intamimu muvuge ngo ndasarura ibishyimbo mirye bimwe barabateraga byose bakabijyana ibindi bagasirimanga ibindi bagatwika bagahengera inka zabyaye zose bakaza bagatwara rero nta noro inka ziravuna mu gitondo ngomba kugeba ko zatangiye kurisha cyangwa nimugoroba nataha yaba na saa tanu z'ijoro ngomba guca mu kiraro cyazo nkareba ko zahaza nkaba ndimo kubarana mu kwezi kwa mbere kwa kabiri zizabyara rebye noneho hamwe bakajya batunga abamidiyani hamwe izabyara ejo bagahita bayijyana ariko bayijyaniye iki bayijyaniye nuko bavuye mu isezerano ry'imana bagakora izindi mana ibintu y'imana basenga ibigirwama imana irarakarira abaha ngo ariko abisirayeli ngo bagezeho bibwira icyo bakoze ngo batakiri uwiteka si ikibazo kuko tutaragezaho satani tubasha kurasinya turacyari hano mu isi turacyari ku rugamba ahubwo ikibazo ni ukumenya ko warashwe ni ukumenya ko wanyazwe ni ukumenya ko wabaye ingaruzwa muheto ugakomeza ukavuga ati nta kundi nabigenza imana irabizi nishaka izankize cyangwa izarurere n'abamaze kuba uwo ni uyu munsi ariko abisirayeli bavuze bati oya ahubwo mureke dutakire uwiteka ariko bamaze imyaka irindwi iyo myaka irindwi barindiriye ko bababara cyane kugira ngo bone gutakira uwiteka sinzi impamvu barindiriye irindwi hari cyangwa baravuga bati ntacyo bayari nawe agashoboye iki gihe cyahawe bavuga bati bayari azagusha imvura uwiteka turwanye intambara nk'uko yarwanye sinzi icyabibateraga ariko imyaka irindwi barayima imyaka ingahe irindwi ngo nta n'uruminja babasigiraga byaba n'ibyo kujya guhumba nyuma y'abasaruzi bazanaga umuriro bagatwika ari abantu bari bafite bari bahuye n'ibibazo ariko ikintu cyantangaje kuri abo bisirayeli murumva birinze n'igihe igihe cy'urugamba bayari bakiyemera ko ishoboye kandi ngo basengaga imana ariko bagatakira uwiteka ariko bayari ntibayisenyere igicaniro ntibagisenye bakakigumana kandi barimo gusenga muri uko gutakira imana imana iravuga ati noneho ngiye gukora ikinyuranyo ngiye kujya mu muryango usuzuguritse wo kwa Yowasi kwa Manase nakujya kwa Yuda hejuru iriya oya kwa Manase muzukuru we kwa Manase ikindi cya kabiri ntiyajya kumfura yo kwa Yowasi ahubwo ijya kumuherereza nasomye bibiliya nsanga ngo umumarayika yaraje yicara munsi y'igiti ahantu umumarayika yari yicaye ni naho Gideyoni yazaga gusekurira ingano ariko Gideyoni ahari ntiyamenyaga ko umumarayika ahaba nasomye nsanga ntabwo umumarayika yahaje ari uko Gideyoni ahari ahubwo umumarayika yari ahari na Gideyoni asekura ingano ngo azirisha Midiyani ariko ntabone umumarayika umuri iruhande kugeza ubwo imana ifata umwanzuro ivuga ati noneho marayika yishurire Gideyoni umubwire yuko ari we agiye gukiza abisirayeli amaboko ya Midiyani aramusuhuza aramuramutsa ati baho wamuve munyembaraga we ukagira n'ubutwari ati uwiteka ari kumwe nawe ibituma abantu basenga ibituma imana ibakurura ngo basenge ibijya biba binini ibituma imana ishaka ngo ivuganire abantu bayo ntibicakure uraho wa mugabo w'umunyembaraga ukagira n'ubutwari uwiteka ari kumwe nawe murumva ari Gideyoni watangiye cyangwa ni imana yatangiye murumva ari imana mwayatangiye cyangwa ni imana yayabanje sifa kwa Mungu uraho wa mugabo w'umunyembaraga we ukagira n'ubutwari uwiteka ari kumwe nawe amasengesho y'ibyo Gideyoni yagiye asenga ntibyaturutse kuri we ni imana yamusembuye hari ibintu rero bitangaje hari abantu imana izasembuza inkoni ibasembuza inzara
yasembuze indwara kugira ngo bavugane nayo ariko ayo nawe azahura mu muhanda imubwire ibintu mu muhanda kuvugane nawe afata urugendo runini agenda avugana nayo imusabe mu nzozi aryamye imuganirize ayabyukiremo nk'inyamise basengeye basengera abirwa batega indege kanombe bajya Amerika umurumva muri Amerika kimwe gitakumva mu Bushinwa mu kintu kumva i Dubai kuvuga ati ko se noneho yabaye nk'igisiga nuko ubuse nta mafaranga atanga nagendeye mu ndege ntabwo ari ibintu byoroshye bamwe munayifuza mutanayize wayikandagiramo yaguruka gake ukavuga ati mana yo mu ijuru wamusubije ku butaka ntabwo ari ikintu ntabwo ari ikintu mbona kiguruka ntawe ujya asinzira mu ndege bagenda bambaza imana zabo ejo bundi ntiyabamariye muri Ethiopia igira inkomere indege irarangiza menya hari akana kamwe numvise karokotse indege kari gafite umubyeyi w'umupasiteri iguye mu nyanja kamwe akana karabakoka iva hasi umutima ugasigara hasi umubiri wazamuka yamanuka umutima ugasigara hejuru cyari ikiringanamo kiba gikaze ntabyuka ngo mpange ngo ndakireka ariko abatarasenze abataragira nta abatanavuga mwami Yesu bayuhoramo ibyo mpamvu uvuze ngo ku by'Imana ishaka ibyo ni bitoya cyane muzagenda abacururiza hari bafite n'ibyo bambariyeho bafite n'ibyo bateze bafite n'ibyo bisiga ngo abakiriya binjire akajya baragusiza izitukura ashyira hari umucuruzi w'inshuti yanjye yari afite ikimari kinini izabitamu zabaga zipanza ni kugeza no kugiceri cyane yarayiciye mu byumba imara panga mukanya umugore akajyana kuri banki aje kongera gatana yo kuri basengera aha ngaha abamidiyani bari bagejeje abisirayeli hari hakeneye umugabo ubwiza imana ukuri marayika amaze kumwemeza ko ari bukirishe amaboko ya Midiyani aravuga ati noneho ibyo mbyeme ariko noneho wayo byo si nduwo kwa Yuda genda uwo mu kwa Manase ndetse iwacu mu rugo kwa Yowasi genda umuherereze ubwo rero ntibijya bibaho ko genda nagwa n'urugamba imfura zihari Imana ijya ishaka ko abantu berekana nk'abanyantege buriya Gideyoni ntabwo ati shaka nzabakubita Imana yari kuvuga ati uzabakubita kuko yatangije urugamba ikamureka kazongera guca bugufi kinini yewe ndi n'umuntu woroheje mu muryango wacu ndi n'umuherereza ubwo rero shakira ahandi ntabwo ari atoya wivuga utyo kuko abamidiyani uzabanesha nk'unesha umuntu umwe amasengesho yaratangiye gukora ku ndiba z'umutima Imana ikajya ivuga igikurikira kubera iki kubera ko Gideyoni yavuze ibintu uko biri yavuze ibintu uko biri amasengesho Gideyoni yasengeye haratangaje hari abantu bango bagiye gusenga ngo mvuga umuhungu bagomba kubikoresha ku bakobwa n'agatekerezo kubera ko bihindukiza bishyire ku mukobwa umuhungu abantu basenga bakumva ijambo rimwe ntibakurikiye ikindi gikurikiye naramukunze yarakurikiye arashimikiye umuhungu ngo yagiye gusenga w'umukene kandi afite icyifuzo cyo gushaka bageze mu nzira ahura n'igiti ngo kiramubwira ati ugiye wa mugabo ngiye gusenga Imana ngo inkize ubukene kandi nashakire nyubakire
igiti kiramutuma ati nugera ku mana yawe uzayibwire ko nanjye numagariye hano kandi nkabuza amazi mvomaho amazi yanyuhire ndagutangira icyifuzo ageze mu nzira ahura n'umukobwa aho aza ati wa musore ugiye tugiye gusenga nk'imana nkize ubukene kandi nampe n'umugeni umukobwa ati nanjye icyo cyifuzo ndagifite cyo kubona umuntu nshaka uzambwirira iyo mana izasubiza ageze mu nzira ahura n'intare yashonze itabasha kubyuka yamaze ati ariko wa musore ubugire he ati ngiye gusenga ngo ndebe ko imana yawe izi ubukene ka nanyubakire ati nanjye uzayibwira igize inzara dore nguye ku nzira kandi ntabuze bicaho ngo birye ageze imbere y'imana agisenga imana avuga ngo nguhaye umugisha wahitera hejuru utundi umunyamugisha ariko ntiyashimikira no ku bindi byifuzo bye ngo uwo mugisha ni uwuhe uzanyura he bizagenda gute arabyina arabyina ajya mu ikorasi ajya mu gisirima atera za rira z'imirambaro nizirukana ibinyugunyugu zose irambara dukubite zirindwi z'ubutsinzi dukubite icumi zirukana inyaku dukubite icumi zirukana inyatsi arazikubita mu gihe agisimbagurika ati nta bintu baza ko igihe cyanye imana ifite gahunda nyinshi kandi iyo gahunda ifitiye abantu n'ibintu byose yaremye byose kuko byose biri munsi y'itegeko ry'imana ati hari abantumye hari inzu hari igiti uzakibwire ngo munsi yaho hari zahabu uzabwira umuntu acukure zahabu yitwarire uzahita wonye rutoya umukobwa se uzamubwira ati umuhungu muzahoberana mukaba gerana urugwiro n'uwo nguwo uzagushaka intare se uzayibwira ati umuntu uzabona yabuze ubwenge uzamurye nawe ukayirukanka zitera zahareruye nini ubu n'abaruzi barazitera n'abakonikoni barazitera n'abarangi bose hageze cya gitara kibwira ati ubutumwa bwawe n'ubu imana yampaye ati noneho se wacukure zahabu ko ntayikugurisha ukayitwara ataye ati n'umunyamugisha ati haleluya ahuye n'umukobwa yamubwiye ati yo ati nagize ibihe nasenze imana yanyumvise yambwiye ko n'umunyamugisha bagirana urugwiro ati icyifuzo cyanjye se ati imana yambwiye ngo umuntu muzagirana urugwiro n'uwo nguwo ati ko mbona nta muntu twayibanganire bigeze aho uretse wora atoya ati yewe ati n'umunyamugisha ati kandi nkomezanyije ubutumwa ati sinasoza ubutumwa ndacyane hari abantu imana yashatse kujya neza ngo ariko ngo baracyakomeje sinzi ubutumwa babujyana barimo barabushyira inkari ageze ku ntare ati yaramwiye ngo umuntu uzabona agiye kagaruka yabuze ubwenge tuzahita umurya wa mugabo niwe ni nta muntu ni nabo n'ucika ngo yigaruze none usanze mfite agategeko ko kweguka rero ndakuriye yarapfuye apana amasezerano adafite gahunda Gideyoni byari gushobora ko ahita yishora mu rugamba ariko avuga ati oya agira amakenga ati ndi umwe aritonda ashimikira ku mana imana yamubwira ati wowe uzanesha wa midiyani unesha umuntu umwe ngo abyumve se areke aho ahubwo yaragiye ngo abwira marayika ati buretse ntugire aho ujya ntaza ngo agenda azana udutsi tudasembuye azana n'inyama n'umufu ngo azaniye marayika agira ngo arebe abishyire marayika marayika ngo yatisuka kuri urwo rutare asutse kuri urwo rutare marayika atungayo inkoni bihita byakamo umuriro abona akotsi karazamutse ngo ahita avuga ati mbonye ishyano mbonye uwiteka none simpfuye
uyango yararekeze ntabwo Gideon yarekeze uyu yarakomeje arasenga ahubwo atari ko mana nagira ngo nabyumvise ko ariwo ariko nagira ngo usabe ikimenyetso menye ko ariwo untuma sifa kwa Mungu haleluya ntabwo ibimenyetso biva mu nzozi nawe ntumwa nyinshi cyo si ikimenyetso kuko na 400 bahanuriye ahabwo ko teremo tigarade ntabwo yo arangije agwayo ariko Gideon nabwire malayika we ati ntari kintu ushaka kugusaba dore mu rugo ndagira ngo mushyire kuri no mu buze gutota ahandi hose hume hakaka wagiye kureba ngo asanga ubwo buze amazi ndetse ngo arakamura yuzura igikombe amazi avuye mu kukimenyetso yasabye Imana arongera avuga ati mana umbabarire kuba nongeye kugusaba ikindi kimenyetso dore amasengesho y'umuntu ushaka kumenya icyo Imana imushaka haravuga ati noneho ububaya bwume ahandi hose hatote mu butaka bwose buhinduka amazi ubwoya buri hagati bukomeza kukakara wamenya ko ari Imana ivuganye nawe aravuga ati noneho nyigisha uko wirekurwa uruga ngimana yamubwira ngo hamagara ngo avuze amakonde n'abaraza ngo mugezeho bari abantu beshya habanje hataha bari abasirikare ibihumbi bitatu mirongo itatu na bibiri byari abasirikare ibihumbi mirongo itatu na bibiri by'abisirayeli imana iritegereza ireba ukuntu wameze iramubwira ngo ababa ntabwo nshobora kubakoresha ngo baneshe abamidiyani kuko bajya birata amaboko yabo bakavuga ko amaboko yabo ariyo abahaye kunesha nta mbaraga nta butware nta bushobozi byakuraho umugambi we ntibarazi Gideoni Imana yamubwiye ngo babwire ngo bafite ubwoba bose bataha hari izindi komantere abantu biyongereho ariko yavuze ubwoba gusa ibihumbi 22 bihita bitaho ni iki yaravuze ngo abanyabwoba bose batahe ibihumbi 22 abasirikare batojwe bahita bataho reka bagabo batashye bageze mu ngo zabo babwiye abagore ngo iki babeshya ntabwo babifata bavuga ko bageze ubwo aho ati yadusezerera da yaturobanuye n'imana imubwira irebe abandi basirikare ibihumbi 10 basigaye abo uri burwanishe ndabakwereka abo uri busezerere nabo ndabakwereka ngo bageze ku mugezi n'imana yamubwira ngo witegereze ukuntu bamwe ngo abayoja bagiza indimi nk'imbwa washyira ibumoso abanywesha amashyi nabo washyira ibumoso ibihumbi 970 bose bahita bakubitamo indimi imisurwe abari kumesera ruguririya za ruhurura ziri kumanukiramo agiye kubona abona barububitse imitwe n'ubwoba bwinshi bakubise nk'indimi ba ariko agiye kubona abona hari ingabo zashyize intwaro hano ziri kudaha zikitegereza nicyo gihe dusohoyemo atari ugupfa kunywa atari ugupfa kujya mu byumba atari ugupfa guhamubwa ibitangaza birakoreka ubu ni igihe cyo kwitonda ugashyira ku mashyi ukareba ukitegereza amasengesho ugiye gusenga ni masengesho ki afite intumbero yihe afite mugambi wuwe ugashyira aho ngaho ukagenzura ukareba 300 nibo bamushyize amashyi ahita avuga ati mutahe kandi izo mpamba mufite muzisiga bazasigira impamba abacyana mama musike mwiziya bo batashye bageze mu ngo zabo babwiye abagore babo n'abana babo uko bazize iki ese batashye mbere barabasesere batari ko mbese ko mwuje kumwe ari bwihagaze kugira ngo bigeze bababwira ko bamesheje indimi nk'imbwa abyo babwiye barabisha bavuga ati sigaranye abantu sinzi ibyo bavuze biriya ntabwo bivuga reka no kubikeka no kwirwa mbikeka kuko bibiri itabivuze Imana ni igitangaza ngaho mwumve aho bigeze
ngo aho hantu ngo ahita bubaka igicaniro cy'uwite akita Jehova Shama aracyubaka ngo kirahari kugeza na bugingo niko bibiri ivuze jo Jehova Shalom bibiri yanditse hano ngo Jehova Shalom ngo kiracyahari na bugingo no ariko uyu mu kidiyo ndabaga ati ibintu ndimo gukora harimo urupfu tu harimo iki harimo urupfu ariko Imana iramubwira ngo humura ntupfa humura ntupfa.